Aragiye. Twamwemeraga. Aragiye. Twamukundaga. Aragiye. Aragiye nguwo mu masasu, aragiye nguwo mu bigori, aragiye nguwo mu bifaru, aragiye. Twamukundaga. Aragiye. Twamwemeraga. Aragiye. Aragiye duteye agahinda. Aragiye. Aragiye. Bateye agahinda, agiye gupfa ngiye. Aragiye. Twamukundaga. Aragiye. Twamwemeraga. Aragiye. Yari umupaturo w'intangarugero kandi twese akaduha amahoro. Twamukundaga. Sabi. Aragiye. Izi ndirimbo zabo zituma umugore wanjye ntabwo napfuye. Eh? Unjaka kunsiga. Urumva nkubwire. Ndigiye urugamba urabizi. Sinzi urwo ngenda. Mfite kugira uko byagenda kose. Please. Oya, ureka kugenda chérie. Uvuze umukiza. Kugenda. Ngo? Mutima mazi go kwitekera urukundo. Ngo? Imitima yacu itere mu mitima yawe. Turabawe nawe uri uwacu. Mwebwe. Ni ukuvuga ngo iryo ni ryo jambo uyu yakagombye kuba ari kukubwira. Kugira ngo agusezere. Yesu ari kumubwira. Mwari munshanze. Uyo. Abirofa mwuko mutabimbari. Ntabwo nshaka kugenda. Rero sa Karame. Ndagiye. Ngiye ku rugamba, sibyo? Uragiye. Ibyo mukora byose muzabana n'umugore wanjye neza. Sabi dore niwe mukuru. Kumwubaha. Umugore wanjye ndamugusigiye. Kabisa. Ntazagira ikibazo abo. Nta kibazo azaba. Turi kugendana? Ushinzwe izamu aha ngaha. Hakagira ikintu umugore wanjye abo. Ufite ibibazo. Ubupato. Ubu twaba twaramucungiraga umutekano mu Uganda mu minsi yose wagiyemo muri iyi ngiyi akaba ari ubwo tukwiye. Murabizi umugore wanjye yari bucura iwabo. So rero aracyafite umuntu mu kantu ko gutita cyane. Oya nta kibazo. Cyazashaka cyose mujye mu mazi hafi mu muhanda. Azadutetere ntari nuzi twe gwaduteteraho niduteteke natwe Humura nsaba arahari, imitsutsi arahari, nta kibazo ugomba kugira bahari. Uzajya ugira ikibazo ujye umpamagara. Ndirarana. Tuzaza turasasa ku rugi. Tuzaza turasasa ku Bazaba bari aho hafi. Avuga uburyo nta kintu na kimwe cyagukoraho. Sibyo? Sa. Karame. Mubwiye ngo iki? Kumucunga no kumwitaho no kumucungira umutekano no kumenya ko ubuzima bwe bumeze neza kandi ikindi tukamenya ko yariye yanyoye n'ibyo gusoba nabyo tukabikurikirana tukamenya ko byagenze neza ku murongo kuko ni umugore wakundaga kandi wifuzaga kubona ibihe byose atujije ameze neza nta kibazo na kimwe afite. Amen. Oya. Ubwira ari gusenga. Nshedira aba bantu nawe unsigiye. Oya humura. Chérie. Tuzamucunga. Chérie, it's okay, aba nibo nizeye ni inshuti zanjye twarakoranye mu cyaro. Ugira ikibazo. So rero nta kibazo wagira. Nta kibazo kabisa. Sibyo? Sabi we afite n'imbaraga. Uyu nta muntu watera rero. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ni mumerekeze mugeze ku modoka ubwo. Oya, habanza kumea. Chérie, mfite kugenda nakiriwe. Iyo miti tuyigabanye. Basuzansurize kapiteni. Kapiteni muzabanyesha. Babandi mukorana. Nzabasuhuza. Nzabasuhuza. Nzababwira ngo ndabakunda. Chérie. Pato, uragiye ariko hano ngaho hasize icuho pe. Nagiye Imana pe. Hano hasize icuho kandi icuho gikomeye cyane. Ndakwinginze uzagende imbere ya bosi. Uzamurinde. Grenade n'amasasu bijye bimuca ku matwi. Bimuhushe.